muri leta zo zumwe za Amerika havuye uyu mugabo araza kubitira mu gafuka uyu ngo yo Perezida Biden biba bigoranye cyane kubaho ku mukuru w'igihugu nk'uyu nguyu ndetse igihugu cy'igihangange nka leta zo zumwe za Amerika uyu mugabo wubahutse Perezida Biden ni umugabo wari umudokteri muri State House mu myaka yo hambere mu gihe cya Obama ubwo yayoboraga niwe wari nka doctor wa State House ahangaha abantu bose bakoreramo donke niwe wari ushinzwe kubakurikirana ubuzima bwabo uyu mugabo rero avuyeyo noneho abatangiye kuvuga yuko byanze bikunze uyu Biden akwiye kujyanwa mu bitaro byihuse kuko ashobora kuba umusazi. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba wamaze kuba wahageze deja aho ni sawa cyane reka nze noneho twibanire muri aya makuru kandi ndizera ko mugiye kumenya byinshi cyane bitandukanye ku byo kutugenda tubageza mu munsi ku ubundi ni ya makuru murabizi ko tubagezaho amakuru atari ivumbi niko bimeze ni nako yitwa reka tugerageze tuyinjiremo turebe ibiri kuvugwa niba wahageze nawe tayari icyo ugomba gukora urakizi ni ugusharinga ayo makuru akagera ku bataramu benshi cyane noneho ubundi tukahashumika turigendeye twinjiye mu makuru reka two gutinda cyane turi mu magambo muri leta zo zumwe za Amerika havuyeyo umugabo araza kubitira mu gafuka uyu ngo yo Perezida Biden biba bigoranye cyane kubaho ku mukuru w'igihugu nk'uyu nguyu ndetse igihugu cy'igihangange nka leta zo zumwe za Amerika uyu mugabo wubahutse Perezida Biden ni umugabo wari umudokteri muri State House mu myaka yo hambere mu gihe cya Obama ubwo yayoboraga niwe wari nka doctor wa State House ahangaha abantu bose bakoreramo donke niwe wari ushinzwe kubakurikirana ubuzima bwabo uyu mugabo rero avuyeyo noneho abatangiye kuvuga yuko byanze bikunze uyu Biden akwiye kujyanwa mu bitaro byihuse kuko ashobora kuba umusazi uyu mugabo bamwita Ronnie Jackson ni doctor utamureba gutyo mu mafoto ukagira ngo ni umuntu w'umustari wibereye umugabo wabaye umudokteri aho muri leta z'ubumwe za Amerika ariko kandi ubu akaba yibereye mu kazi ke nyuma yaho yaravuye muri kano kazi k'ubudokteri akikomereza akazi ke urumva muri State House yahabaye imyaka ikabakaba icumi ahaba abandi bamusimburanira aba perezida wakahaguma akurikirana ubuzima bw'abakozi ba hano muri State House muri leta zunze ubumwe za Amerika uyu mugabo rero ni iyihe mpamvu abashije gutangaza yuko Biden ngo isaha n'isaha ashobora kuba umusazi abibwiwe n'iki kandi atarigeze avuraho Biden ndetse atarigeze anabasha no kuba byibuze wabura aho ngaho ukaba watinyuka ukavuga uti uko bimeze kose uyu mugabo ndamuzi ubuzima bwe bushobora iyo ubigenza ukunuku ashobora kuba umusazi ikintu gitangaje uyu nguyu ntabwo yigeze abaho na rimwe ku buryo ashobora kuvuga yuko yigeze akurikirana ubuzima bwa Biden reka ahubwo we yiyemeje kwanda ari ku mugabo witwa Biden avuga yuko we ukurikije ukuntu amubona ndetse ukurikije nibyo avuga kugeza uyu munsi cyane cyane kubijyanye nibyo akora mu ntambara ya Ukraine biragaragaza neza ko uyu mugabo agiye gusara ndetse yakomeje avuga ati mumube hafi abadokteri mube hafi cyane Biden kuko ashobora kuba umusazi nkurikije ukuntu mubona n'ukuntu nzi kureba umuntu nkamenya ko uyu muntu ashobora kuba afite ikibazo uyu mugabo yakomeje ashimangira ati nta muntu ushobora kuba nta kibazo afite ku mutwe we cyangwa nta kindi kibazo yaba yagize uyu mugabo akomeze kurunda amafaranga menshi ndetse atanga inkunga ku gihugu cya Ukraine kandi abizi neza yuko nta nyungu n'imwe igihugu cya Amerika
gifite muri ibi ngibi. Uyu nawe yamwise umusazi kubera yamwise ko ashobora kuba agiye kuba umusazi kubera yuko atanga inkunga mu gihugu cya Ukraine. Ubwo impamvu wamaze kuyumva, niba bamaze kuyumva, noneho tugiye kujyana fresh. Nibwo uyu mugabo Jackson yakomeje avuga ati hari ibintu n'ibyemezo bimwe na bimwe Biden afata, noneho wabireba wabisesengura ugasanga neza uyu mugabo agiye kuba umusazi. Ati sinumva ukuntu umuntu muzima udafite ikibazo ashobora gucya buri gitondo asinya amamiliyoni n'amamiliyari yo kohereza muri Ukraine, wohereza muri Ukraine. Ese buriya ari amafaranga yose akomeza gutanga mu gihugu cya Ukraine nk'umuntu w'umuperezida arabona akabona Ukraine ayo mafaranga izayasubiza Leta Zunze Ubumwe za Amerika ayakuye bayakuye he? Igihugu cyarasenyutse ndetse cyose kirarangira, uratekereza amafaranga yo kuzishyura Amerika mu by'ukuri mubona bazayakura he? Nimba koko yenda twebwe tutavuga duti ntibikwiriye, ariko uyu munsi akaba abyirengagiza kandi abizi neza ko amafaranga ari gukoresha ari ay'Abanyamerika, ari ay'abatanga umusoro, akayafata akatangira kuyasesagura mu gihugu cya Ukraine. Ati ibingibi byonyine ukurikije ukuntu bimeze ukanareba na Biden mu maso wasanga afite ikibazo gikomeye cyane, ahubwo mu minsi mike ashobora kuzaba yabaye umusazi. Rero niyo mpamvu nababwiye nti nyamara murebe neza uyu mugabo ashobora kuba agiye kuba umusazi burundu, kuko nta muntu utekereza neza ushobora gukomeza aha Ukraine amafaranga angana kuriya uvuga ngo azayasubiza kandi ubona neza igihugu uwitwa Vladimir Putin yaragisenye. Yewe ibyari by'ubukire byose akaba yaramaze no kugenda afata ibice byatangaga amafaranga menshi muri iki gihugu cya Ukraine. Uyu nguyu Putin akaba ashaka gutwara ibi bice byari birimo ubukire bwinshi bwa Ukraine, warangiza ugakomeza isuka amafaranga mu gihugu urimo urabafasha, urimo uratera inkunga. Ibi ngibi bigaragaza ubusazi bwuzuye neza ijana ku ijana. Nibwo yakomeje avuga ati ngenda ashaka kubabwiza ukuri, ntabwo ari ugucishamo ijisho uyu muperezida Biden, ariko mu by'ukuri imyanzuro afata n'ibintu akora biragaragaza neza ko abaye umusazi birangi no gusaza kurimo. Ariko kandi sintekereza ko ubungubu ibyemezo asigaye ari gufata ko asigaye abifata ni normale neza. Uyu mugabo yamwambitse ubusa kugeza ubwo yageze aharavuga ati nyamara biranakwiye yuko manda ye yanarangira vuba akava mu butegetsi, kuko ntabwo twakomeza kuyoborwa n'umuntu udatekereza ku bintu aba ari gukora. Ati se niba udatekereza ibintu aba ari gukora, ubu ngubu murumva ko uyu nguyu azatuyobora akatugeza kuki? Uyu mugabo yari yasheze akubitira mu gafuka bimwe birenze ukwemera umugabo witwa Biden, kugeza ubwo yageze aho ngaho aho yari ari kuganira nabo baramubaza bati se burya ko tubizi ko umuntu amenya uburwayi bw'umuntu ari uko asanzwe amuvura, wewe gute ushobora guhita ureba umuntu gutya nk'umuyobozi wa Amerika ugatangira kuvuga ko agiye gusara? Wumva nta n'ikibazo ufite cyangwa wumva bitari bunagukoreho bitewe n'amuno magambo utangaje? Aravuga ati nta kintu bishobora kunkoraho na gato, kuko jyewe ibyo ndi kuvuga niyo ndebye Biden nkareba ibintu ari gukora mbona agiye gusara. Ati rero jyewe yanabishimangiye arongera arabivuga ati mbona agiye gusara neza kuko nta muntu muzima ushobora gukora ibintu nk'ibyo Biden ari gukora muri kino gihe ari kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umunyamakuru yamubajije ati cyangwa ubabajwe n'amafaranga bafashisha Ukraine n'ubufasha batanga kuri Ukraine ukaba ariyo mpamvu uri kumwitirira umusazi? Ati byonyine ibyo cyo ni ikibazo gikomeye cyane ku muntu utekereza. Niba nawe uri umunyamakuru ushobora guha umuntu amafaranga utari kumubwira ko uri kumufasha atazakwishyura, ukaba uvuga ngo azakwishyura kandi ubona nta bwishyu afite, ubwo icyo gihe uwo muntu ubumwita iki? Tuvugishije ukuri wamwita iki? Mbona wamwita umusazi, jyewe ku giti cyanjye niko nabyita. Rero ni nk'iyo shusho nafashemo kugira ngo ngerageze kwereka abantu yuko badakwiye gukomeza gushyigikira Biden gukomeza afata amafaranga y'abatanga umusoro akajya kuyafata yapfusha ubusa yohereza mu
gihugu cya Ukraine. Ngayo nguko rero ngira ngo murabyumvise, hari abagabo barakaye batajye batinya kubaho kwa perezida ngo babace amazi ndetse bababwire ibyo bashaka. Ariko kandi muri Amerika ho rwose niba twabyita freedom of speech, ngira ngo nizo rwose ari ibyo ngibyo baba bayifite. Nta n'icyo umuntu yaba akwiye kunenga Amerika niba ubasha kwiyandagaza ugatuka perezida gutya, ukamwubaha ukaperezida utinywa n'isi yose, ndetse wanavuga uti ni nacyo gihugu wavuga rwose kiba kiruta ibindi byose ku isi. Noneho utekereza umuntu nka Biden kumwubaha kumwita umusasi umusazi mu itangazamakuru, ibi nabyo ni ibindi bindi. Noneho ukabona nta n'ikintu bagutwaye, ukarya ukaryama ugasinzira ariko ntihagire icyo bagutwara. Habaye ari muri Afurika cyangwa muri bino bihugu byacu bya East Africa, barara bakumijije nkeri ebana bimwe birenze ukwemera. Reka twigarukire mu kanya no kujya mu bitandeba Uwiteka abahezagire.